Kaze muri amakuru ku buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezweho nanjye Yvette Umutesi Agrino Alphonse Twahirwa. Ubushinjacyaha bwasabiye Karasira Aimable gufungwa iminsi 30 nyuma y'uko urukiko rwari rumaze gukura inzitizi z'abunganizi mu mategeko. Be basabaga ko yabanza kujya kuvuzwa kuko afite uburwayi bwo mu mutwe, bityo akaba adafite ubushobozi bwo kwitabira iburanisha. Karasira yafashwe n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ku itariki ya 31 Gicurasi. Icyo gihe ashinjwa ibyaha birimo icyo gushingira Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda 94 ndetse no gukurura amacakubiri no kudasobanura inkomoko y'umutungo. Abunganizi be bari bavuze ko Karasira amaze imyaka 18 arwaye indwara zo mu mutwe ndetse yerekana na dosiye yivurizagaho. Basaba ko yabanza gukorerwa isuzuma ry'ubuzima bwe bwo mu mutwe kandi bigakorwa n'abaganga bari basanzwe bamuvura aribo Dr. Musoni na Dr. Gafaranga. Urukiko rwaje kwemera iki cyifuzo cy'uko Karasira asuzumwa, ariko bikorwa na Dr. Chantal Murekatete usanzwe ari umuganga w'indwara zo mu mutwe mu bitaro bya CHUK. Mu iburanisha ry'uyu munsi, abunganizi ba Karasira bagaragaje imbogamizi y'uko umuganga bari bifuje atari we wakora isuzuma umukiriya we, bityo basaba ko urubanza rusubikwa kugira ngo Karasira azabanze ajye kuvuzwa mu bitaro bivura indwara zo mu mutwe birindera. Urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwabiteye utwatsi ruvuga ko isuzuma ryagaragaje ko Karasira nta kibazo cyo mu mutwe afite, ndetse ko Dr. Murekatete wakoze iryo suzuma bifitiye ubushobozi kandi akaba yarifashije dosiye ye iri mu bitaro bya CHUK mu isuzuma yakoze. Urukiko rwese rutegeka ko iburanisha rikomeza ndetse ruhita rumusomera ibyaha akekwaho, maze avuga ko ibyaha byose akurikiranyweho ari ukubera impamvu za politiki, bityo ko ntacyo ari bubivugeho. Icyakora yisobanuye ku cyaha cyo kuterekana inkomoko y'umutungo we. Yavuze ko amafaranga yasanganywe ari ayo yatangiye kwakira mu mwaka wa 2019 ayakuye ku nshuti ze zituye mu mahanga, ariko ngo abamuhaga amafaranga nta n'umwe urwanya leta. Akavuga ko yaza kuba yohererezwa n'abantu barwanya leta iri kuba yaratawe muri yombi kuva na kera. Ubushinjacyaha bwasobanuye imiterere y'ibyaha aregwa, bumusabira igifungo cy'iminsi 30 y'agateganyo mu gihe iperereza rigikomeje. Reka dukomereze kuri inkuru ivuga ko guverinoma y'u Rwanda yizeza ko nta mpinduka za hato na hato zizongera kubaho mu guhitamo ururimi rwigishwamo amasomo yo mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza n'ay'incuke. Guverinoma ivuga ko yafashe umwanzuro ntakuka ko ururimi rwigishwamo rugomba kuba Icyongereza muri ibyo byiciro by'amashuri. Hari imiryango itarera leta ikora ku burezi ndetse na bamwe mu babyeyi banyuzwe n'iki cyemezo ko ngo guhindagura ururimi rwigishwamo bya hato na hato byahuzaga abana n'abarezi mu rujijo, bigatuma n'ireme ry'uburezi zirikomeza kudindira. Ibindi reka tubaze Tito Dusabiremo. Mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umwe nibwo inzego z'uburezi mu Rwanda zatangaje ko abana bo mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza n'abiga mu y'incuke bagombaga gutangira kwiga amasomo yose uvanyemo indimi mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Byari mu rwego rwo guteza imbere ururimi rw'Ikinyarwanda. Gusa ntibyateye kabiri iki cyemezo gikurwaho, hafatwa ikindi gitegeka ko abana bo muri ibyo byiciro biga amasomo mu Cyongereza. Nyuma y'igihe gito nanone kwiga mu Cyongereza muri ibyo byiciro byavanyweho, basubira mu kwiga amasomo mu Kinyarwanda. Abafite amashuri yigenga bakomeje gutakambira inzego z'uburezi, maze kugisa n'igitutu hongera kumvikana iminuka mu rurimi rwigishwamo, basubira ku Cyongereza ari nako bimeze kugeza ubu. Bivuze ko habaye iminuka mu rurimi rwigishwamo inshuro enye mu gihe kitarenze imyaka icumi. Hari ababyeyi basanga izi mpinduka zaragize ingaruka mbi ku mwana. Kubihindura ukava aho ukajya aha ngaha urumva biramuvanga, uwo mwana ntabwo yamenya, nta kintu yamenya na kimwe. Kubera guhindura rwa rurimi, uyu munsi si ururimi runaka bize, ejo bahinduye urundi rurimi, ntabwo byatuma umwana amenya, ahubwo biramucanga. Iyo umwana umuhindaguriye indimi ataramenya n'ibya mbere bimugiraho ingaruka, kuko ntabasha kumenya. Imiryango itari ya leta ikora ku burezi nayo isanga guhindura bya hato na hato ururimi rwigishwamo mu mashuri y'icyiciro cya mbere cy'abanza ndetse n'ay'incuke byarateraga ihuzagurika ku bana no ku barezi. Moses Gahigi ayobora umuryango urwanya ubujije mu rubyiruko FIU. Iyo habaye guhuzagurika ku mwarimu, birumvikana neza ko n'umunyeshuri yigisha ubwe habamo ryahuzagurika. Senateri muri Sena y'u Rwanda Mugisha Alex n'abaherutse kubaza Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente niba guverinoma yaratekereje ku ngaruka zigera ku mwana igihe ahinduriweho bya buri kanya ururimi yigishwamo. Abana bariga mu Kinyarwanda ubundi bashyizwe mu Cyongereza, bimeze nk'aho bituma umwana atabasha kwisitiba cyangwa kugira aho ahagarara, ngo uburezi nyine bugire ireme rihamye. Ese icyo kintu cyo cyaba cyaracyatekerejweho ngo impinduka zibaye zijye zishaka ubugororangingo kandi zirambe abana bamenyere uburyo bigiramo. Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente aherutse kubwira abasenateri n'abadepite ko guverinoma yafashe umwanzuro ntakuka w'uko ururimi rwigishwamo ruba Icyongereza. Ni umwanzuro umukuru wa guverinoma noneho yijeje ko udashobora guhindurwa mu gihe cya vuba. Uronagira mu byo twemeje ko ni umwanzuro udahinduka, abana biga mu Cyongereza
ibyo byose ntabwo bihinduka narwo ndavuga ko bizahinduka ejo n'umurongo twafashe utazazamo ikindi kintu cyuhindura. Nabajije ababyeyi n'imiryango itari ya leta ikora ku burezi icyo babona bizafasha kutongera guhinduranya byavuba ururimi rwigishwamo amasomo mu mashuri y'icyiciro cy'ibanze n'icyo bizamarira abana. Bizamufasha kumenya anajijuka kuko icyo bazaba bari kumwigisha azabasha kucyumva akakimenya. Byatuma umwana yiga neza hanyuma n'ababyeyi natwe bikadufasha. Ni ukuvuga iryo reme ry'uburezi twifuza twese, twifuriza abana bacu, twifuriza uburezi bwacu rizarushaho gutera imbere. Icyakora Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yasobanuye ko nubwo atari byavuba impinduka mu rurimi rwigishwamo zo zishoboka, ibyo ngo bigaterwa n'iterambere n'impinduka mu burezi ku rwego rw'isi. Ariko nyine bidasobanuye ko mu myaka 15 20 imbere ntabwo nzuri muzi abagizwe kwigisha uko isi igenda ikura, ubwo tuzakurikiza the trend is aho zizabigana. Ariko nagira mari mpungenge ko ntabwo tubikora bitatekerejwe. Icyemezo cyo kwigisha abana bo mu cyiciro cy'ibanze mu rurimi rw'Ikinyarwanda cyari cyafashwe nyuma y'aho inzego z'uburezi zari zabonye ko kwiga mu rurimi rutari kavukire mu ntango umwana ahura n'imbogamizi zo gutangira kwiga agatangirira ku byo atazi, bityo ngo bikamubera imbogamizi yo gufata no gusobanukirwa neza ibyo yiga. Tito Dusabirema, Flash TV. Urakoze cyane Tito Dusabirema. Bamwe mu baturage batuye mu kagari Kabibare mu murenge wa Bimuri mu karere ka Nyagatare baravuga ku ikorwa ry'umuhanda Gicumbi Nyagatare ryangije amatiyo y'amazi none imyaka itatu irashize ntayo bafite. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare buravuga ko bugiye kuvugana n'ikigo basake kugira ngo bakore amatiyo mashya. Ntambaragarireho komeza. Mu mwaka w'2019 nibwo umuhanda Gicumbi Nyagatare warimo wubakwa. Imiyoboro y'amazi yari munsi y'ubutaka kuhanyujijwe uyu muhanda yagiye yangirika. Abaturage batuye mu kagari ka Mimuri umurenge wa Mimuri mu karere ka Nyagatare by'umwihariko abatuye munsi y'umuhanda baravuga ko amarobine mu ngo zabo atakibona amazi. Ikibazo cy'amazi amazi niyo afite mu rugo ariko habanyirijweho kaburimbo uyu matiyo yarasenyutse cyane abashinwa barayafite nta mazi afite n'ubundi. Ibikorwa by'umuhanda byangije amatiyo y'amazi none nyine dufite ikibazo cy'amazi nyine mu gace nk'abatuye munsi y'umuhanda ntayo bafite. Amatiyo yarangiritse ko uyu muhanda gusubira bibare mu aka gace ko hagati nta mazi ya robine ahari. Ibi matiyo ninjye wayiguriye, maze kuyigurira nifatira ku muhanda haruguru hariya abashinwa baje gukora noneho amatiyo barayaca baciye igihe bari bagihari. Ndababaza nti kuki mwaducira amatiyo ntimwongeye mwayateranye muduha amazi kandi amazi narayiguriye, ibyangombwa byose ninjye wari wabyiguriye, nshaka amazi nubakishe inzu. Noneho bamaze kubica baratubwiye ngo bazadusubiza, turategereza turaheba na n'ubu. Amatiyo y'abantu bo munsi y'umuhanda yo rwose yaraciyemo kabiri kuva icyo gihe rero kugeza n'ubu ngubu abantu bo munsi y'umuhanda nta mazi bafite. Baza gukora uyu muhanda nyine ibimashini byaciye amatiyo kuko yavaga haruguru y'umuhanda aza hepfo, amarobine akenshi yari hepfo y'umuhanda. Ubwo rero barabica, barangije kubica ubu ngubu 2019 mu gatanu nibwo hano bapanguye. Ubu rero ibyo ngibyo barabyangije kugeza n'ubu ngubu ayo mazi ntabwo bari bayazana. Hari abaturage bari bafite umwuna amazi mu rugo abo barahebye. Aba baturage barasaba ubuyobozi bw'akarere kubakira indi miyoboro y'amazi kuko barimo kuvoma amazi mabi yo mu bishanga. Nyine sobara amazi dufite ko tuvome icyambe turiya ni igiferege tuvome ipfingi cyadusigiye ingaruka nyine. Ubukene no kutagira amazi kandi twari twaratangiye amafaranga yacu kugira ngo twigurire biranga ingaruka nyine tujya kuvoma kure nk'abari bayafite nk'umwiri ibibazo nyine byo gufunga saa 11 wanakererwaho gato ugasanga nyine bagufungiranye kandi wari uyafite nyine urumva ko ari ikibazo. Ariko ubu turajya mu giferege pfiye niho tuzanga bamwe twigaragura tuvoma turasaba ubufasha mukadutabara ndetse mukatuyikorera ubuvugizi bakareba uburyo badufashamo ayo mazi akaboneka. Umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe ubukungu n'iterambere Bwana Rurangwa Stephen avuga ko atarazi iki kibazo, icyakora ngo agiye kuvugana n'ikigo basake kugira ngo cyubake andi matiyo mashya muri aka gace. Ubukene n'ikimwe rero biradusaba kugira ngo tube turi kumwe n'abasake turebere hamwe icyakorwa kugira ngo ayo matiyo nayo yongere asanwe abaturage bakomeze babone amazi. Maginga ya iyo ugendagenda mu ngo z'abaturage usanga amarobine yabo yaragiye yangirika kubera kumara igihe kirekire adakoreshwa. Kugeza ubu uyu muhanda Gicumbi Nyagatare nturamurikirwa akarere ka Nyagatare mu gihe ibyangijwe nawo byose bitaricyurwa cyangwa se ngo bisanwe. Ntambara Gahlewo, Flash TV.
tugarutse hano mu giye wa Kigali bamwe mu baturage bapimwe COVID-19 muri gahunda y'ipimwa rusange barishimiye gahunda kuko ibafasha kumenya uko bahagaze nta kiguzi kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC kivuga ko iyo abaturage bapimwe ifasha kumenya uko ubwandu buhagaze bigafasha kumenya uko bahangana nacyo iri pima rigamije kumenya uko ubwandu buhagaze mu giye wa Kigali ngo bizagenderwe hafatwa izindi ngamba zo kurwanya COVID-19 ni inkuru cyubahiro gasabira gade nze ndi muzima kandi ubwo numvaga ko wenda bidashoboka ariko nsanze bishoboka bese hari igihe umuntu aba yumva kuko bavuze ibimenyetso byayo hari igihe biba bitagaragara waza bakaba basanga urwaye kandi wumvaga nta kibazo ndishimye kuko nsanze nyine nta kibazo mfite nyine byakire neza koko cyahuye n'uguma mu rugo umuntu akabyirinda twanze kugenda twubahiriza inshingano batubwiye kandi natwe nta barokozi batazubahirije katwangiriza ubuzima bwacu aba ni bamwe mu baturage bamaze gupimwa COVID-19 mu tugari dutandukanye two mu mujyi wa Kigali basanze ari bazima ni igikorwa kibaye ku nshuro ya kabiri hagamijwe kumenya uko ubwandu uhagaze muri uyu mujyi uri no muri gahunda ya guma mu rugo kuba nta kiguzi abapimwa bari gusabwa no kumenya uko bahagaze ni bimwe mu by'abaturage naganirije bishimira kubera iki gikorwa nshimiye na leta iyo umwe rwose yatugiriye neza benshi ari amafaranga ntitwari twarabashije kuyabura none badupimye ubu turushijeho mbese kugira ibyiringiro ntabwo byari byoroshye ntabwo nari kuyabona ariko biranshimishije kuba bampemeye ubuntu bagasanga ndi na muzima njye biranshimishije kubera ko nta kazi ngira kandi nkaba ndi veve ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC kivuga ko uku gupima abaturage benshi bigifasha kumenya uko ubwandu buhagaze no kumenya ingamba zikwiye gufatwa mu rwego rwo kurwanya ikwirakwira ry'ubwandu uyu ni Dr. Albert Tuyishime umuyobozi w'ishami rishinzwe kurwanya no kuvura indwara twagira ngo tugire ishusho y'uko iki cyorezo gihagaze mu mujyi wa Kigali uyu munsi rero twagiye muri utwo tugari twagaragayemo ubwandu cyangwa se abantu bafite virusi nyinshi ari benshi kugira ngo turebe uko bimeze nyuma y'umunsi wa gatanu n'uwatari wa gatandatu kuvaho guma mu rugo itangiriye akikaza no kudufasha ariko kumenya ababa koko banduye iyo virusi noneho bagafashwa uko bikwiye bityo bikadufasha guhagarika ihererekanywa ry'ino virusi inzego z'ubuzima zivuga ko iki gikorwa kiri gukorwa mu duce twagaragayemo ubwandu bwinshi ubwo habaga gupima bwa mbere kuri iyi nshuro hateganijwe gupimwa abagera ku 100,000 inzego z'ubuzima zivuga ko ibizava muri iri suzuma rusange bizagenerwaho hafatwa ingamba nshya zisimbura izari zisanzweho zo kurwanya COVID-19 cyubahiro gasabira gad Fresh TV nkuko mumaze kuyimenyera buri wa gatanu makuru yacu tubagezaho ubutumwa bwanyu mwatwandikiye abayobozi babashije kutuvugisha batanze icyizere ko ibibazo byose bagaragarijwe bizakemuka bidatinze iki cyumweru Fonse Twahirwa yarabikurikiranye ababariza inzego bireba ubutumwa bwanyu mbuhereye mu karere ka Rusizi mu burengerazuba bw'u Rwanda mu murenge wa Gikunda mvura abahinzi b'umuceri muri koperative koye munye baratwandikiye badusaba ko bariza akarere ikibazo cy'isoko ry'umuceri wabo abaturage bavuze ko basaruye imisaruro inshuro ebyiri zose batabona amasoko kuri uwo muceri ukaba ukiri mu bwanikiro barasaba ubufasha bwo kubona isoko kuko ngo bahuye n'ibihombo umuyobozi w'akarere ka Rusizi bwana Kayumba Efuremu yabwiye itangazamakuru rya Flash ko ariko byagenze umwaka ushize ariko ubu ngubu ngo amasoko yatangiye kuboneka naho ibyo umuceri koko umwaka ushize amakoperative yagize ikibazo cy'isoko ry'umuceri bitewe n'ihungabana ry'isoko muri rusange ry'umusaruro wo mu Rwanda ugereranyije n'uva hanze ariko uyu mwaka cyarakemutse turazi neza ko inganda ziri gupakira umuceri ku buryo ziri kugura umuceri w'abahinzi ku buryo twizere neza ko mu by'ukuri nta kibazo cy'abahinzi bashobora kuzagira umusaruro w'uri isoko ariko turazagumye no kubikurikirana kugira ngo tumenye ko biri gukora neza ariko ubundi tuzi neza ko inganda zatangiye kwishyura umusaruro w'abahinzi zaba izikorera muri Rusizi ndumva haraje n'izindi zivuye mu ntara y'amajyepfo ndetse no hirya gatoya Nyamasheke ku buryo twizere neza ko mu by'ukuri umusaruro wose utazabura kigura mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali abaturage baratwandikiye badusaba ko bahereza ikibazo cy'umuhanda udakorwa mu murenge wa Gahanga
Abo baturage batubwiye ko ari umuhanda uva ku muhanda munini wa Bugesera werekeza mu kagari ka Karembure. Umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro Madame Umutesi Suranje yabwiye itangazamakuru rya France ko uwo muhanda urimo yashyizwe muri gahunda yizakorwa n'umujyi wa Kigali. Nibyo, Karembure ni kamwe mu gace dufite mu karere ka Kicukiro karimo gatera imbere, kandi mu bitekerezo abaturage batanga mu byo bifuza ko byakorwa uwo muhanda urimo waratanzwe mu mwaka ushize. Gusa nyine ibitekerezo byose birakirwa, hanyuma ibikorwa bikashingira ku ngengo y'imari. Icyo twabizeza ni uko mu mihanda umujyi wa Kigali wemeje ko izakorwa na Karembure irimo, kandi twizera ko ingengo y'imari ibonetse wakorwa vuba nk'uko byateganijwe. Ariko nyine byose bigengwa n'ingengo y'imari, ntabwo ari ukuvuga ko bidakozwe tuba tutazi agaciro kabyo, tuba tukaza ahubwo ingengo y'imari n'itu itugenera uko icyaherwaho n'ikitaherwaho. Ariko rwose turabizi kandi dushimira imbaraga barimo bashyiraho mu kubaka Karembure n'umuhanda dutegereje twizeye kuzakorwa. Ubutumwa bwanyu mukomereje mu karere ka Burera mu majyaruguru y'u Rwanda. Abaturage baho batwandikiye kandi batubaza ikibazo cy'umuhanda, bavuze ko umuhanda butarubatse bawutegereje amaso agahera mu kirere. Aba baturage bagaragaza ko umuhanda uri mu bizatuma bihutisha iterambere n'ubuhahirane. Umuyobozi w'akarere ka Burera wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu bwana Munyaneza Joseph mu makuru make yahaye Radio Flash FM na Flash TV yatubwiye ko umuhanda watinze kubera ingengo y'imari, ariko kuri ubu ngo amakuru ahari ni uko Banki ya Afurika itsura amajyambere yemeye kuwukoresha. Abaturage ngo bashonje bahishiwe. Ariko muri misi yaratubwiye ko nibura confirmation ari uko ari Banki ya Afurika itsura amajyambere yemeye ko izo kuzatanga amafaranga, ndetse banatubwira ko amafaranga amaze kwemerwa. Ubu harimo nk'ikiringo cyo kunoza inyigo, amakuru ko dufite aturutse nko muri RTDA bakora nko kunoza inyigo none kugira ngo abashe kuba yatambwa harimo Afurika muri Banki ya Afurika itsura amajyambere. Ubutumwa bwanyu musoreze mu karere ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda. Abaturage mu murenge wa Gitoki mu kagari ka Rubira badusabye ko babariza ikibazo cy'amazi, ngo bamaze imyaka 13 batavoma amazi kandi bafite amatiyo bakeka ko yaba arimo amazi. Ibi ngo byatumye batubahiriza neza amabwiriza y'isuku. Bwana Manzi Theogene, umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe ubukungu, yabwiye Radio Flash na Flash TV ko amazi batari kuyagabanyamo kuko atari kubahagije. Ashimangira ko bitazageza umwaka utaha nk'iki gihe batarabona amazi. Mu by'ukuri muri ibikorwa by'amazi, umuhanda, amashanyarazi, biriya nibyo twita ibikorwa remezo kimwe n'ibindi ngo navuze, ni ibikorwa rero biba bihenze, bitwara amafaranga menshi, kandi nyamara usanga binakenewe nanone hose n'abaturage bose kugira ngo babihereho bagire ubuzima bwiza biteze imbere. Kimwe rero n'amazi muri kariya kagari ka Rubira, amazi ntabwo twari twakabonye uburyo bwo kugira ngo tuhakwirakwiza amazi mu buryo bukwiriye, ariko ubu ngubu dufatiye ku isoko ya Minago iri mu murenge wa Gitoki mu kagari ka Nyamirama, twahafatiye amazi tuyagiye gukwirakwizwa ahantu hanini, ahantu henshi, ku buryo umuyoboro w'amazi tuzaba turambitse amatiyo kuri ibirometero hafi 120. Ubwo rero n'akagari ka Rubira hari umuyoboro ugomba kujyayo uturutse aho, ntabwo bizi niba tutari twatangira gucukura umwobo. Abacukura barimo kubaka icyo gikorwa niba batari batangira kuhacukura kugira ngo tushyireho amatiyo n'abaturage babibone ko tubirimo. Ariko mu by'ukuri ubuyobozi bw'akarere burateganya kuhakwirakwiza amazi, naho nubwo wenda azaba atahakwiriye 100% mu midugudu yose, ni igikorwa n'ubundi kigikomeza ishyirizo n'abazabageraho. Iki ni igikorwa gishobora gutangira ryari ubwo? Igikorwa cyaratangiye, turangije kurambika amatiyo ahantu henshi cyane, ugeze hano za Kabarore mu gice cya Gitoki ugana Karubungo, aho ngaho hose turangije kuharambika amatiyo, ugana hano yes turangije gushyira amatiyo ahantu henshi. Ubwo rero naho bategereze, ni ntabwo bishobora kurenza kwa gatanu umwaka utaha amazi yose aho ngaho hose atahageze mu buryo turimo kubiteganya. Nashoreje ubutumwa n'ibitekerezo mwohereje muri iki cyumweru. Nawe nimukeneye kudutuma twanikira ubize kuri Facebook Radio Flash Rwanda, turakubariza nk'aho ubonanye na ba nyina ubwite. Twohereza ubutumwa bugufi cyangwa uduhamagare kuri 0786 635 972 77. Nimureke duhure ubutaha. Nitwa Alphonse Twahirwa, Flash TV i Kigali. Dusubiye mu ntara y'Iburasirazuba, hari abiganjemo ingimbi n'abangavu batuye mu karere ka Nyagatare bavuga ko batemerewe serivisi zo kuboneza urubyaro bishobora gukomeza kongera umubare w'abaterwa inda z'imburagihe. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare buratanga inama ku babyeyi ko bakwiriye kwigisha abana babo kwifata mbere yo gutekereza ubundi buryo. Ibindi reka tubaze kwigira isi.
ubushakashatsi bwa gatandatu ku buzima n'abaturage Rwanda Demographic and Health Survey bugaragaza ko kugeza ubu abagera kuri 14 ku ijana batabona serivisi zo kuboneza urubyaro kandi bazifuza. By'umwihariko ingimbi n'abangavu bari mu bakenera izo serivisi ntibazibone. Icyifuzo bamwe mu batuye mu karere ka Nyagatare bavuga ko kuboneza urubyaro babyemerewe byabafasha mu kwirinda inda z'imburagihe. Kuko yubyaye umwana inda utarabiteguye ukabyarira mu rugo, ubuzima buba bubi kurushaho. Byinshi bizagabanuka, ibibazo bizagabanuka ku rubyiruko bitewe n'uko baba batarabonera urubyaro cyangwa batarakoresheje yenda agapira, ugasanga bahise batwara inda, ugasanga amahirwe yabo menshi bari bafite aragabanutse. Numva ubw'agashinge, agapira, ibinini na pudanse. Ubwo wenda nabanza nkajya kwa muganga bakabanza bagapima bakareba imisemburo naba mfite, bakareba n'uburyo baba bagiye kumpa ko nta ngaruka bwangiraho. Nubwo hari bamwe mu babyeyi badakozwe ibitekerezo byatuma abana babo baboneza urubyaro, hari abandi basanga by'umwihariko nk'abatuye muri Nyagatare byabarinda inda z'imburagihe. Hari ibintu byinshi byabafasha kubera ko umuntu y'umwana byakira umwana bituma nyine ejo hazaza he hapfa, ugasanga nyine abayeho nabi cyane. Rero njye mba numva baramutse babyemeye nta kibazo, mba mbona urubyiruko ariko rwabaho neza n'ejo hazaza bakazagira ku mugihe inama yo kuboneza urubyaro birashoboka cyane. Njye nabikora kuko ubu turi mu iterambere. Umwana kera yayicaranaga n'ababyeyi be bakamuha impanuro, ariko impanuro zonyine ntizihagije. Iyo ubona afite amarira adasanzwe uramugutira wa mwana we, ndabona aho kugira ngo uzatware inda imburagihe, ahubwo boneza urubyaro. Murekatete Juliet umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe imibereho myiza asanga ababyeyi gukangurira abana kwifata aricyo kibanze bakwiriye kubabwira. Aba babyeyi nibigisha abana bareke kwishora mu mibonano mpuzabitsina, nibabigishe amenye ati umwana wanjye ndamwigishe dore mfite, mbese bagira amahitamo bigendeye n'icyifuzo cyabo. Ariko nibatagira fasha abana guhitamo, kuko murabizi ko twigisha abana hari ibyo twita guidance career. Nkaba nifuriza ababyeyi bose kuba baha umurongo mwiza abana babo bakamenya icyo bazavamo ejo hazaza. Imibare iherutse y'inzego zifite aho zihuriye n'ubuzima mu Rwanda igaragaza ko mu myaka itanu ishize abitabiriye kuboneza urubyaro mu Rwanda biyongereyeho 10%. Gusa bamwe bagaragaza ko hakiri imbogamizi ku rubyiruko by'umwihariko abangavu, kuko amategeko atabemerera guhabwa serivisi zo kuboneza urubyaro mu buryo bwa kizungu. Kwigira Isa, Flash TV. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye muri Uganda. Abaturage bagaragaje uburakari bukomeye ku mbuga nkoranyambaga bamagana ko leta ya Museveni yahaye buri mudepite miliyoni 200,000 zo kugura imodoka, nyamara Rwanda bicira isazi mu jisho. Ikinyamakuru na Report kigenzwa amakuru y'uko abadepite uko ari 520 bahako kavagari ka miliyoni y'amashiringi yemejwe n'inteko ishinga amategeko. Hari abaturage bagiye kuri Twitter bandika ko inteko ishinga amategeko ya Uganda nta kamaro ifite uretse kwirirwa inyunyuza imitsi ya Rwanda no gushyigikira igitugu mu gihugu ngo bakunde bahabwe amafaranga. Mu bundi butumwa bwuzuye akababara, Abanyayuganda banditse bavuze ko imbaga y'abaturage iri gupfa nk'inkoko zarwaye umusinziro babuze umwuka mu bitaro, abandi bakaba bari gupfira muri guma mu rugo kubera inzara. None ngo igihugu kiragorora miliyoni 200,000 z'amashiringi y'abadepite yo kugura imodoka zihenze. Abandi banenze ubutegetsi bwa Museveni ko muri iki gihe abaturage n'igihugu baremejwe na COVID-19 leta yakabaye ihangayikijwe n'iki cyorezo, none ngo barajwe ishinga no kwigwizaho imitungo Rwanda rugufi rusonzeye mu ngo. Hari abandi bavuze ko umurengera amafaranga wakabaye wifashishwa wagura inkingo za COVID-19 dore ko zabaye ikibazo mu gihugu kuruta kuyanyanyagiza mu bagashize. Ushinzwe itumanaho mu nteko ishinga amategeko ya Uganda abajijwe kuri ibi bitekerezo byuzuye akababaro k'abaturage bashinja leta kujya mu bikorwa by'umurengwa Rwanda ikennye, ivuze ko babivuze batabizi kuko izo modoka ziri mu bituma intumwa za Rwanda zibasha gukora akazi neza kandi nazo zihangayikishijwe n'imibereho y'abaturage. Uwo muvugizi yavuze ko babinenze ari abasanzwe badakunda inteko ishinga amategeko ya Uganda ngo bayishyizemo gusa. Nararanganije amaso umunyamakuru byandikirwa muri Tanzania. Abanyamakuru bashyize amakaramu ku mpapuro barandika. Banditse ko abategetsi bahamagariye abaturage kwirinda guhura kw'abantu benshi kutari ngombwa kandi bagakaza ingamba zo kwirinda COVID-19. Minisitiri w'ubuzima yatangaje ko ibikorwa byose bihuza abantu benshi bitemewe mu gihugu, harimo no kujya ku mastade kureba imipira, ngo si ngombwa. Igihugu gitangaje izi ngamba nyuma y'umwaka kinenge nk'uko cyaba cyarafashe COVID-19 minenembwe. Dore ko wahoze ari umutegetsi mukuru wacyo Dr. John Pombe Magufuli yarinze afata aremera ko iyo ndwara ibaho. Ikigo gishinzwe inkingo ku mugabane wa Afurika cyatangaje ko ibihugu bya Eritrea, Tanzania n'u Burundi ari byo bihugu bitaratangira gukingira abaturage.
Ikime kuru de stizen chenziko ministri wine webgana kasumu majari wa abgea watura ya kujingu zaajeze mjugu. Urushaka ya jakurgwa kakaruterugwa. Kujizu watie siwa tanzilia wa vwaka warugwa ibazgu wa kode chumini chenda ni magana tanda tu. Echakurahari witarubja Kilimanjaro Christian Medical Center mukareka moshi. Byavuze ko bikeneye cyane imashini zikora umwuka wo guhumeka ngo bifite abarwayi benshi bawukeneye. Ibitaro byatangaje ko mbere byakoreshaga amacupa hagati ya 50 na 60 ku munsi, none ubu birakoresha amacupa 400 ku munsi. Inkuru ya televiziyo France 24 yavuze ko nubwo Tanzania yemeye gukingira abaturage itaratangaza urukingo uzatanga mu zizwi ziri ku isoko, ndetse hakanibazwa impamvu kwikingiza bizaho ubushake bwa Amerika. Icyo kinyamakuru cyanatangaje ko nyakwigendera John Pombe Magufuli nubwo bivuga ko yazize umutima ngo yaba arazize icyorezo cya COVID-19. Iki gihugu kiravugwa mu makuru ya COVID-19 ariko ibinyamakuru n'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu yatangiye kubona ko umuzimu wa Magufuli yaba yarinjiye Samia Suluhu Hassan, cyane cyane ku gukanda abatavuganwe n'ubutegetsi bwe. Dore kuri ubu perezida w'ishyaka CDEMA Bwana Freeman Mbowe yataye muri yombi biravuga ko yaba akurikiranyweho iterabwoba no kugambirira kwica abategetsi bakuru mu gihugu. Nasimbukiye muri Kongo Kinshasa, abanyamakuru bicaye imbere ya mudasobwa barandika. Banditse ko bagariye amoko y'abahutu n'abanande mu ntara no Rukivu na Ituri bemerejwe kubana mu mahoro, izo ntara zikagira umutuzo mu biganiro bagira imbere y'intumwa ya Loni. Radio Kapi yavuze ko Bwana Samuel Mashama uhagarariye imiryango y'abahutu na Bwana Jerome Paruku uhagarariye abanande bagaragaje ko bifuza ko intara za Kivu ya Ruguru na Ituri zitekana abaturage bagaturana mu mahoro. Iki kinyamakuru cya Loni gitangaza ko yabuhagarariye abahutu n'uhagarariye abanande bombi bemera ko ibibazo abaturage muri ariya moko bahura nabyo mu izi ntara bidashingiye ku moko yabo, akaba ariyo mpamvu bakuriye guhana amahoro kuko ikibahiga ari kimwe kitarobanura. Izi ntara za Ituri na Noru Kivu zisanzwe mu bihe bidasanzwe kubera ikibazo cy'umutekano mu kibarangwa uterwa n'imitwe yitwaje intwaro. Aba bagabo Jerome na Rumashama bavuze ko ibiganiro bikwiye kubahumura amaso bagashakira amahoro izi ntara hamwe. Bamwe batiyumva nk'abahutu, abandi batiyumva nk'abanande. Icyakora basanga buri wese akwiriye kumvishaho mu bwoko bwe ko bukwiriye kubanira neza bagenzi babo bo mu bundi bwoko. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfundikiriye muri Kenya, abanyamakuru bakozeje ba muri no barandika. Banditse ko bagize inama njyanama mu gihe basabwe kwiyubaha mu gihe bari mu nama bakoresheje ikoranabuhanga ry'amashusho rizwi nka Zoom, kuko byagaragaye ko hari abagaragara mu nama bambaye ubusa hejuru. Ikinyamakuru The Nation cyose ko perezida w'njyanama ya Nairobi yihanije bagenzi bajya mu nama basa nabi, abasaba kugerageza kwiyubaha nk'abari mu kazi. Ikinyamakuru kibutsa ko akenshi kurubuga mu nama hari abo ujya kumva ukumva ihene ziraheba bikabangamira abari mu nama bakurikiye. Bamwe barashinjwa kujya ku rubuga bagafungura bambaye ubusa hejuru, abandi bakaba basa n'abari mu kabari. Iri koranabuhanga rya Zoom riri kwifashishwa henshi mu karere no mu Rwanda kuko ubugura bidashoboka kubera kwirinda COVID-19. Aba bajyanama ba Nairobi uretse kwambara nabi ku rubuga bakaba bagiriwe inama, ubusanzwe iyo banahuye ntibumvikane imbona nkubone ku ngingo runaka bajya banarwana. Bamwe muri abo bajyanama bavuga ko bibabaje kuba umuntu uhagarariye abaturage ajya mu nama yambaye ubusa cyangwa se yambaye nabi cyangwa se afungura mikoro yo kumva amatungo yo mu rugo arasakuriza abari mu nama. Nangare dusoreje amakuru yacu, reka tubashimire mwese mubanye natwe muri aya makuru. Nshimiye n'abagenzi banjye bamfashije kugira ngo abagereho. Jyewe na Rivette Umutesi, yaregwe na Alphonse Twahirwa, muzagire weekend nziza kuri mwese.